Yes, singi bisanzwe nongeye kubashimira amukodi NGD mukomeze kugira ibihe byiza Imana igikomeza kubaha bya bindi byiza byose mwasengeye kabisa Imana igibafasha ibahe amafaranga amahoro ibyishimo ituze ndetse n'umunezero bijye bikomeza kuganza mu buzima bwanyu bwa buri munsi Rwanda bungubu nkabagiye kubagezaho amakuru ajyanye ni cyiswe Rima Rwanda International Movie Award ni rushanwa cyangwa se competition ririmo abanyamafilime bagiye batandukanye abakinnyi ba filime zigiye zitandukanye bactinga mu mafilime agiye atandukanye bakaba barahujwe kugira ngo bahatanire muri rushanwa umwe muri bo azaze kwegukana imodoka y'igitangaza hagarariye miliyoni zigera kuri 15 Bungubu rero bikaba byamaze kudogera ribu ikaba yamaze gukandagiza ikirenge mu kibazo cy'imodoka BAHAVU yatsindiye muri Rwanda International Movie Award Rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu winjiye mu kibazo cy'imodoka BAHAVU Janet aherutse gutsindira muri Rwanda International Movie Award Rima akaba agiye kumara ibyumweru bigera kuri bibiri atarayihabwa kugeza no kuri saha ni imodoka uyu mugore yatsindiye ku wa mbere mata 2023 ijoro ryatanzwemo ibihembo bya Rwanda International Movie Award aho we ariwe wahize abandi mu cyiciro cya People Choice cyari cyashyiriweho imodoka kuzakegukana ari kumwe n'abagiye barimo bamenya mitutu n'abandi bagiye batandukanye ba Aisha Nyambo na bandi imodoka BAHAVU yatsindiye iri mu bwoko bwa Kia K5 yakozwe mu mwaka wa 2012 ifite agaciro ka miliyoni zigera kuri 15 nyuma yo gutangazwa ko ari we yegukanye imodoka ariko agatayihawe amakuru atugeraho avuga ko yagaragaje ngo se yagerageje kuvugisha Mucho Jackson uyobora ishusho ati atanga itanga ibihembo bigiye bitandukanye ngo hamenye igihe azayihererwa gusa yabasha guhuza na Jackson amakuru twahawe n'umuntu uzi iki kibazo avuga ko Mucho Jackson agezaho aha BAHAVU nimero zo muri Ndobi Safaris muterankunga wagombaga gutanga iyi modoka abahamagaye bamubwira ko imodoka ihari ahubwo ikibura ari ukuzuza ibyo bumvikanye ikabona gutangwa uko kudahuza niko kwatumye BAHAVU Janet afata icyemezo cyo kwiyambaza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo bamufashe gukemura iki kibazo uyu yaduhaye amakuru yagize ati BAHAVU yatanze ikirego muri RIB onega abateguye aya marushanwa kumu subida cyangwa se kumuha imodoka yatsindiye ku rundi ruhande ariko amakuru ahari havuga ko nyuma yuko abategura irushanwa bamenye ko BAHAVU yatanze ikirego amwijeje ko imodoka yatsindiye iza azashyikirirwa ku wa gatandatu ejo tariki ya 15 mata 2023 BAHAVU Janet atanze ikirego muri RIB ashinja abateguye Rwanda International Movie Award Rima kumunyangana imodoka yari yatsindiye BAHAVU Janet yatsindiye imodoka yo mu bwoko bwa Kia K5 yakozwe mu mwaka wa 2012 ariko bungubu akaba atarayihabwa yes murumva ko amakimbirane akomeje ki
kwiyongera baganisha ku modoka n'ubundi yatsindiwe bisa nkaho birimo uburiganya cyane ko byagiye bivugwa n'abanaliza mu banyamakuru barimo bafata ku mavuta ndetse na bandi benshi bavuga yuko ibi ngibi biri mu kibazo. Imodoka ntabwo ya mbere ibaye inyanganyijwe kuko bikunze kuba kenshi muri misi Rwanda byigeze kuba aho imodoka yatanzwe mu magambo ariko bagatinda kuyitanga. Ndabashimiye cyane mwebwe mu mwadu mwandi kugira ngo mukurikire amakuru tugenda tubagezaho, tukaba tubasaba kuba mwakora comment, like and share kugira ngo mukomeze gusupportinga ibikorwa byacu. Turabakunda cyane, Imana igikomeza kubana namwe. Ibiri kuvuga nuko amajwi ya BAHAVU ashobora kuba yaraguzwe hifashishijwe abateguye amarushanwa, akaba yarashyize mu miliyoni zigera kuri esheshatu. By the way, hey, akaba rero iyo BAHAVU yagize gutya akajyana ikirego muri RIBO. Bamenya nawe bivugwa ko yaregize gutya agaterekamo miliyoni zigera kurenye tayari, nawe akaba yamaze gukandagira muri RIBU avuga ko ibintu bitagenze neza habe na gato uko amajwi yishyuye miliyoni zigera kurenye na n'ubu bitigeze bigaragazwa ukuntu atageze kuri internet. Yes, iki nababwira nuko dukomeje kubaha bya bindi byiza bigiye bitandukanye, amakuru muba mutarahabwa n'ibinyamakuru bitandukanye, aya makuru abera iyo mu byumba iyo ngiyo bedroom tuba twayatahwe tukayabazanira kugira ngo mumenye information ziri kuvugwa hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ndabashimira kandi babwira ko ndi kugera ku musozo, tukaba tuzagera dusubira ku munsi ku wundi end time bazanira update amakuru abagenda avugwa muri entertainment cyangwa se mu isi muri rusange. Mukomeze kugira ibihe byiza, ukeneye kwamamaza watugana Ragrazia Africa, turagufasha cyane tukaguha serivisi nziza ku giciro kiri hasi cyane kandi tukaba tubabwira ko iyo wageze muri Ragrazia icya mbere usabwa kurangura produit nyinshi uko abakiriya bagenda bikuba umunsi ku wundi. Ndabashimiye cyane nk'ibisanzwe, I'm called NGD, kora subscribe kugira ngo uzagikomeza kubona amakuru tugenda tubagezaho. Nabashimiye cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.